iboneye urukundo rw'umukiza, urwo rukundo nirwo runezeza. Afite izina ryiza uwo wankunze, Imana Data n'Umwana we Yesu. Nashimishijwe n'urukundo rwawe, yewe Mana nawe Yesu Kristo. Nashimishijwe n'urukundo rwawe, yewe Mana nawe Yesu Kristo. Imbere yawe ndi umwana muto, icyo nkwiriye n'ugufashwa rwose mu bintu byose, mu kubaho kwanje mu gihe ngeragezwa muri iyi si. Komeza Mwami singendeje nyine, umbe hafi mu rugendo rwanje. Komeza Mwami singendeje nyine, umbe hafi mu rugendo rwanje. Komeza Mwami singendeje nyine, umbe hafi mu rugendo rwanje. Ngusavye Yesu kuje wanje, ugomba shaka ko wamara ubwoba. Je munyabyaha ufata ungomeze, uko nshidikanya sinkora ivyiza. Singikoriza jaga binezeza, ubu nkora ivyo ndikoresha. Singikoriza jaga binezeza, ubu nkora ivyo ndikoresha. Iboneye urukundo rw'umukiza, ariwe wancunguje amaraso ye. Ayo maraso sayo mu bitungwa, amaraso y'Umwami Yesu Kristo. Yarukiranuka mu bisi hose, agezaho atanga ubugingo bwe. Yarukiranuka mu bisi hose, agezaho atanga ubugingo bwe. Yarukiranuka mu bisi hose, agezaho atanga ubugingo bwe. Iboneye urukundo rw'umukiza, ariwe wancunguje amaraso ye. Ayo maraso sayo mu bitunga, amaraso y'Umwami Yesu Kristo. Yarukiranuka mu bisi bose, agezaho atanga ubugingo bwe. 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 Yarukiranuka mu bisi bose, agezaho
utopia yarukiranuka mu bisi bose ageza atanga ubugingo yarukiranuka mu bisi bose ageza atanga ubugingo yarukiranuka mu bisi bose ageza atanga ubugingo umekubaliwa na Mungu kwa neema kubwa zaidi kapata kumutumikia kuishi kwa ajili ya Yesu kati yote ya dunia hii na kuitangaza Injili ni faida kwetu kabisa na kuitangaza Injili ni faida kwetu kabisa Wakristo watapoingia mbinguni kumusifu Mwokozi na mimi nataka kufika kuimba pamoja na wao tutamshukuru Mwokozi aliyetununua kwa damu waliohudumu kwa pendo watamuhimidi milele waliohudumu kwa pendo watamuhimidi milele waliohudumu kwa pendo watamuhimidi milele ukawakisowazinjira ijuru kushimumukiza ifuza kuzashana nabo tufatane kumuhimbaza ukoyatukuza maraso ye abakorana gurukundo bazahora bamuhimbaza abakorana gurukundo bazahora bamuhimbaza abakorana gurukundo
Injili, faida kwetu kabisa ya kuitangaza Injili, faida kwetu kabisa. Wakristo watapoingia mbinguni kumusifu Mwokozi, nami ninataka kufika kuimba pamoja